ntambara ikomeye yo kurwanya ikibi iri bugufi kugera ku iherezo abatarakomera ngo bakenyere kigabo n'ukuri y'isi igiye kubamira n'imihani bya mutumira umukiza dore ibyanditswe bigiye guhinyurwa Uwiteka avuga ati nimuhagarare mu nzira murebe kandi mubaririze inzira za kera aho inzira nziza iri bariyo munyuramo niho muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu mbese urashaka kumenya ubutumwa bukwiranye n'igihe tugezemo ukeneye inama nziza zakuba ku muryango wawe waba wifuza kumenya inkomoko y'indwara uko wazirinda n'uko wakwivura ukoresheje ibyaremwe ukeneye kuvugurura isano ufitanye n'Imana yawe kurikirana ikiganiro iyobokamana nyakuri gitambuka kuri radio ubuntu butangaje Amazing Grace kuwa gatanu w'isabato saa moya kugeza saa moya n'iminota 45 za nimugoroba ku isabato saa moya kugeza saa moya n'iminota 45 z'umugoroba wa mbere w'isabato dimanche saa sita z'amanywa no kuwa gatanu w'isabato saa cyenda za mu gitondo no ku isabato mu rukerera saa kumi n'igice ukeneye ibindi bisobanuro wahamagara kuri 07/83/27/35 cyangwa 07/28/27/67 tubifurije imyumvire myiza mugira amahoro y'Imana bateze amatwi radio ubuntu butangaje mwese tubaye ikaze muri wa mwanya mwiza w'ikiganiro iyobokamana nyakuri mugezweho na Beneso ababwiriza butumwa bwiza bwivugurura n'ubugorozi tukaba rero tunezerewe cyane muri uyu mwanya Imana yongeye gutanga kugira ngo dukomeze kuganira hamwe ijambo ry'Imana kuko niryo rikuru ryaraturemye kandi rifite imbaraga zo kudukiza imbaraga y'icyaha reka rero mu gutangira ikiganiro cyacu tubanze twishyire mu biganza by'Imana Data wa twese udukunda uri mu ijuru turagushimye cyane kubw'urukundo rwawe tugushimiye kutanze uyu mwanya kugira ngo ibyawe byongere kumvikana mu matwi y'abakurikiranye radio turagusabye cyane kugira ngo imbaraga y'umwuka wera iriherekeze kandi kuko rifite imbaraga zo gukiza buri muntu wese ukurikiranye ibyawe umuha amahirwe yo kubyakira mu mutima we bimukuze bizamugeze ku bugingo buhoraho tubisabye mu izina rya Yesu nk'uko rero tumaze kubabwira ni umwanya wo kugira ngo tuganire hamwe ijambo ry'Imana nk'uko tubibasobanura inshuro nyinshi ivugurura n'ubugorozi birakenewe cyane muri iyi minsi y'imperuka kandi umugambi w'ivugurura n'ubugorozi ntabwo ari ukurema idini ahubwo kubashaka biga Bibiliya neza Bibiliya yanditswe n'abahanuzi yandikwa n'intumwa ubwo ni ukuvuga ngo kuva mu gitabo cy'itangiriro kugera mu gitabo cya Malaki ayo magambo yose yanditswe n'abahanuzi hanyuma kuva mu gitabo cya Matayo kugera mu gitabo cy'ibyahishuwe ayo magambo yanditswe n'intumwa kandi ukurikiranye Bibiliya ni abantu bose yanditswe n'abanyabwenge nka Mose ba Salomo yandikwa n'abami ba Dawidi ba Salomo se yandikwa n'abayobozi abategetsi barimo ba Danieli yandikwa nanone n'abantu baciye bugufi barimo abarobyi ba Petero ba Yohana yandikwa nanone n'abashumba byo muzabisoma Bibiliya rero buri wese ayibonamo yandikwa n'abakoresha bikoro nka Matayo Bibiliya ibonenwamo buri muntu wese waba umunyabwenge waba umutegetsi waba ukomeye waba uworoheje buri wese yibona mu ijambo ry'Imana wakugira umunyabwenge ugasanga hari abanyabwenge babayeho bakoreye Imana kandi babahanga bagiye bashyira ibintu hariya bigatuma rero Bibiliya igomba kubiya abantu bose nicyo gituma umugambi wivugura n'ubugorozi no kugira ngo abantu bongere basubire kuri Bibiliya bongere bayimenye waba umunyabwenge waba umuyobozi waba uciye bugufi ongera usubire muri Bibiliya kuko Bibiliya yanditswe n'abantu b'uburyo butandukanye kugira ngo Bibiliya itaba ikintu
kidahawa agaciro ahubwo gihabwa agaciro mu mwanya umuntu umwanya wose waburimo menye ko biriya ari agaciro kuko ku rwego rwose waburiho wabukomeye wabuworoheje menye ko muri bibiliya harimo abakomeye bayanditse bakoreye imana bayubashye kandi bazabona ubugingo boraho no mu boroheje namo barimo bemeye gukorera imana mu bukene bwabo mu bumenyi bukeya bwabo kubijyananye n'ubumenyi busanzwe bwo mu isi cyangwa se bwo gukomoka mu mashuri batari bawufite ariko bakoreye imana nk'abo ba Petero na ba Yohana ariko bakoreye imana kandi bakoreye ibikomeye bitewe nuko bakoreshejwe n'imana imana irabakoresha bazabona ubugingo waroho icyo gituma rero ivugura n'ubugorozi si idini rihanzwe nta nubwo ari ibijubu ahubwo ubugorozi ntabwo ari bushya muri bibiliya ahubwo bubera bushya abataza amateka ya bibiliya kuko bwahozeho kuva igihe cyose imana yahagurutsaga abantu bamara kuyoba imana yahitaga ihagurutsa ubugorozi uhereye igihe Kayini yamaraga kwigomeka ku mana byabaye ngombwa ko imana ihagurutsa Seti kuko mu gihe cya Seti ngo niho abantu batangiye kwambaza imana mu isi mu gihe cy'umwuzure Nowa arahaguruka yerekana ukuri ku ijambo ry'imana abantu bakiya gusa bemeye kumva ibye nibo barokotse n'umunani imana yongera guhagurutsa Aburahamu nawe mu gihe isi yari imaze gucura umwijima w'icura burindi kubaha imana gutangiye kubura imana ihagurutsa Aburahamu imugira sekuru w'amahanga iramuhagurutsa iramuhamagara ngo va mu gihugu cyanyu usiga umuryango wanyu n'inzu ya so aho ni mu itangiriro 12 ubwo nawe ahaguruka agiye kurengera iby'imana mu isi mu gihe abandi bose bari gusenga ibigirwamana nuko uwo ni ukomokaho naba na Isaka Isaka byara Yakobo Yakobo byara abana 12 ariyo miryango 12 y'Abisirayeli ari mu iby'Imana byabitswe muri gihe cy'Abisirayeli rero nanone barayobye Imana ihagurutse Eliya witishubi ahaguruka agiye kurengera iby'Imana mu gihe Abisirayeli bari bamaze kuyoba bitewe n'umwami Ahabu afatanije n'umugore we w'igishegabo witwa Yezebeli nawe Eliya arahaguruka yerekana ubugorozi yerekana imana nyamana mu gihe hari hariho abahanuzi b'ibinyoma babari 450 n'abashera 400 ubwo bose hamwe ni 450 bitwa ko basenga bitwa ko bavuga iby'imana ariko bayobye abantu nkuko biriho no muri iyi minsi imperuka hariho amadini menshi abantu barasenga n'abantu nuko ariko nkuko byari biri muri kigiye cya Eliya nanone niko no muri iminsi imeruka niko bimeze Eliya haguruka agendereye kwerekana ukuri nubwo yarahagaze kubigaragara ari umwe ariko yerekanye ko Imana iri mu ruhande rwe maze umuriro uva mu ijuru ukongora igitambo mu gihe babahanuzi bose uko ari 850 bahereye mu gitondo bari guhamagara Imana yabo ariko Imana yabo bakoreraga ariyo bari ariwe Satani ntabwo yigeze ibona imbaraga zimanura umuriro nguve mu ijuru ukongora igitambo uko rero niko byagiye bigenda mu gihe cy'Abayuda mbere y'uko Yesu atangira umurimo Imana ihagurutsa Yohana umubatiza nawe ahaguruka ari umugorozi Imana ihagurutsa Yohana umubatiza ahaguruka ari umugorozi kugira ngo idini ry'Abayuda ryariho ryari rimaze kuyoba maze yongere agarura abantu ku ijambo ry'Imana kandi koko abemeye ibye nibo bahindutse intumwa za Yesu Yesu arazitoranya nuko arangije azishinga umurimo uwo murimo yahaye intumwa ze uwo murimo Yesu yahaye intumwa ze azitumye mu isi ngo nimugende mwigisha baremwe bose ubutumwa bwiza Yesu twizera Yesu dukorera Yesu wadutumye abamwizera bose bavuga ko ari bo bakorera ni watanze rero ubutumwa abwira intumwa ze ati nimugende mwigisha baremwe bose ubutumwa bwiza abemeye abamaze kubwizera mubabatize mu izina rya Data wa twese n'umwana n'umwuka wera ni Yesu bivuze abemeye abizeye mubabatize mu izina rya Data wa twese n'umwana n'umwuka wera mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose ka ati kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugera ku mperuka y'isi kuko imperuka y'isi itaragera ubwo Yesu ari kumwe n'intumwa ze kuko yarabivuze muri Yohana 17 ati sinsabira ababonye ahubwo ndasabira n'abazanyizezwa n'ijambo ryawe ubwo abazizezwa n'ijambo intumwa zavuze abo nabo Yesu ari kumwe nabo Yesu ari kumwe nabo kugeza ku mpera y'isi noneho umugambi w'ubugorozi nuko ubugorozi buhaguruka habonetseho ubuyobe ivugurura rikaboneka habaye intege nke z'iby'umwuka intege nke z'iby'umwuka
cyangwa se ubukristo burwaye, ubukristo bufite budakomeye budashikamye, ubukristo bw'ibyitiriro, ubukristo bw'amagambo gusa butagira ibikorwa. Umuti wabwo rukumbi ni ivugurura rigomba gukorerwa buri muntu wese mu mutima we, buri wese akiga yakisuzuma, kuko guhera mu bworo bw'ibirenge kugera mu musatsi bibiri tubwira ko ntazima, ahubwo hose abantu bararwaye bakeneye rero kugira ivugura mu mitima yabo. Hanyuma ubugorozi uwo ni umuti w'ubuyobe, umuti w'ubuyobe abantu bishyireho amabwiriza, bishyireho amategeko, bishyireho ibyo bagomba kugenderaho, nicyo gituma ubugorozi burakenewe. Ubwo rero abahagurutse babwiriza ubwo butumwa buhamagarira abantu guhinduka mu mitima yabo, bugahamagarira abantu kongera gusubira kuri Bibiliya, abo bitwa abagorozi. Ibimenyetso biranga abagorozi nyakuri, hatanzwe ibimenyetso by'abazabagorozi bazagendana ibendera ry'ubutumwa bwa Mariko wa gatatu, nibwo butumwa babwiriza, kuko turi mu minsi y'imperuka, tugomba kubwiriza ubutumwa bwa Mariko batatu, Mariko wa mbere, wa kabiri, wa gatatu. Ubutumwa bubwira abantu by'inyamaswa, bukabwira abantu by'igishushanyo cyayo, bukabwira abantu byerekeranye n'ikimenyetso cyayo, nibwo butumwa bwa Mariko wa gatatu. Inyamaswa ni ubwami, ntabwo ari kamere. Inyamaswa ni ubwami, ni Daniyeli 7:17. Hanyuma izo nyamaswa ni nuko harenye ni abami bane bazaduka mu isi. Inyamaswa ya kane yari ifite amahembe cumi, ayo mahembe cumi ni ubwami buzakomoka muri ubwo bwami bwa kane nyine, aribyo biriya bihugu by'i Buraya. Hanyuma igituma bukurikiranwa cyane umwuka, Bibiliya ikagerageza gukurikirana cyane ibyerekeranye n'agahembe gato, nuko kihaye guhindura ibihe n'amategeko, nufuma ngo n'ubwami cyangwa se ubutegetsi bwahinduye iby'Imana ategetse, bakavanaho isabato bagashyiraho icyumweru cyashyizweho n'umuntu. Ubwo rero nicyo gituma abagorozi bazagenda n'ibendera ry'ubutumwa bwa Mariko wa gatatu, n'ukongera kwerekana ubutumwa bwa Mariko wa gatatu buhishurira abantu by'ubuhanuzi bwa Daniyeli ndetse n'ibyahishuwe. Ni ubwoko bw'Imana buhamya amategeko yayo kandi bukayihesha icyubahiro. Ntabwo ari abavuga ko amategeko yavuyeho, kuko ntibyashoboka, n'ababivuga barabizi ko bitashoboka. Amategeko aramutse avuyeho, ubwo utanze uburenganzira ngo abantu nibibe nta kibazo, nibasambane nta kibazo, nibice nta kibazo, abana basuzugura ababyeyi nta kibazo. Iyo uvuze ngo amategeko y'Imana yavuye, ubwo niko ubuvuze, nawe urumva ko bitanashoboka. Ahubwo nk'uko Imana yashyizeho amategeko yayo, nicyo gituma tugomba kuyumvira. Noneho abagorozi bagendana n'ubwoko bw'Imana buhamya amategeko yayo ko adashobora guhinduka, kandi bugahesha izina ry'Imana icyubahiro, kandi barahera mu maso y'isi yose kubaka ku matongo ya kera, bakongera kubaka ku matongo ya kera. Bisobanuye ngo ni ukongera gusubira ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, kuko biranditse ngo Abefeso 2:20, handitse ngo kuko twubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, ariko Kristo ni we buye rikomeza imfuruka. Ninde ubita ko ari abagorozi, abica ibyuho bagasibura inzira zijya mu ngo? Ubwo iri somo turi kurisoma muri Yesaya 58, niho ayo magambo ari, guhera ku 8. Ubita atyo abica ibyuho basibura inzira zijya mu ngo, nta wundi ubita atyo ni Imana. Amazina yabo yanditswe mu gitabo byo mu ijuru ko ari abagorozi, abasubizaho ibyahozeho, bakongera gushinga imfatiro zariho ku ngoma nyinshi. Nicyo gituma rero bafite ubutumwa Imana yatanze, n'ubutumwa bwongera gusobanura abantu bijyaniranye n'ubuhanuzi, abantu bakongera bikiga gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera, aho ubuntu twagiriwe dukomora kuri Yesu buhurira n'amategeko y'Imana, kuko amategeko y'Imana arakomeye, ntahinduka, nta n'icyo umunyabyaha mu by'ukuri yakora ngo ayavaneho, kandi niyaducira urubanza. Ariko kugira ngo umuntu yemerwe n'Imana, birakwiye ko ayumvira, kandi kuyumvira nabyo ni indi ntambara n'urundi rugamba. Noneho muri uko gutsindishirwa n'ubuntu kubwo kwizera, abantu biga isano iri hagati y'amategeko y'Imana ndetse n'ubuntu twagiriwe. Ubuntu bukaza ari bwinshi, bugatuma umunyabyaha abasha kwemerwa n'Imana, n'ubwo urubanza rw'amategeko y'Imana rwamutsinze. Ibyo
ku bakurikirana Bibiliya muri Zaburi igice cy'ijana 143, Dawidi ni wavuze ngo mana ntushyire umugaragu wawe mu rubanza kuko nta wo mubaho uzatsindira mu maso yawe. Yumvikane ko nta wo ushobora gutsindira mu maso y'Imana, ahubwo bwa buntu Yesu aritambika kuko niwe buntu, maze umunyabyaha umwemeye umwizeye umwizeye utamwizeye we ni ikibazo, umwizera wenyine niwe wenyine Yesu atsindishiriza, utamwizera ntashobora gutsindishizwa na Yesu. Ibyo biri muri Yohana igice ni cya gatatu umurongo wa 16, haratubwira ngo kuko Imana yakunze abari mwishi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Umwizera wese atarimbuka ahabwe ubugingo buhoraho. Iyo mwizeye rero ugaragaza n'ibimenyetso byerekana ko umwizeye, wumvira ibyo yategetse, kuko ntabwo wa umwizeye ngo nurangiza ukora ibinyuranyije n'ibyo yategetse ngo uvuge ngo uramwizeye. Kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi w'iteka, ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. 18, umwizera ntacirwaho iteka, utamwizera amaze kuricirwaho kuko atizeye izina ry'umwana w'Imana w'ikinege. Utamwizera acirwaho iteka. Noneho ngo uyu mugambi w'ubutumwa bw'ivugurura n'ubugorozi kongera kwigisha abantu ubuhanuzi, abantu bakiga isanire hagati y'amategeko y'Imana ndetse n'ubuntu, ubwo niho ubukristo bubonekera, umuntu akabyarwa bwa kabiri agahinduka. Ku ngingo ya gatatu, ubutumwa bw'ivugurura n'ubugorozi bugendereye nuko nanone Imana yari yarasezeranije Abisirayeli ijambo rikurikira, nacyo ni ngombwa kugira ngo abakorera Imana nabyo babimenye. Mubare wa 26 umurongo wa gatatu, umurongo wa gatatu haratubwira aya magambo ati, Mubare wa 26 umurongo wa gatatu, nimuhora mwumvira amategeko yanjye mukitondera ibyo nategetse mukabyumvira, nzajya mbavubira imvura mu bihe byayo, ubutaka buzajya bwera imyaka yabwo, ibiti byo mu mirima bizajya byera imbuto zabyo, ihura ryanyu rizageza mu isarura ry'inzabibu, iryo sarura rizageza mu ibiba, muzajya murya ibyo kurya byanyu muhage muwe mu gihugu cyanyu amahoro, kandi nzaha igihugu kugira amahoro, muzaryama ari ntawuteye ubwoba, kandi nzamaraho inyamaswa z'inkazi, kandi inkota ntizanyura mu gihugu cyanyu, muzirukana ababisha banyu. Yari amasezerano Imana yari yasezeranije Abisirayeli nibumvira amategeko yayo. Umurongo wa 14, ariko nimutanyumvira nimwitondera ayo mategeko yose kandi nimwanga amategeko yanjye, imitima yanyu ikanga amateka yanjye runuka, bigatuma utitondera amategeko yanjye yose, ahubwo mukica isezerano ryanjye, nanjye nzabagenza ntya, nzabateza ibiteye ubwoba ko bibatera urusogobo n'ubuganga bizabamaraho, mw'amaso yonza imitima yanyu. Uyu ni umurongo wa 16, wa 17, kandi nzahoza igitsure cyanjye kuri mwe, muzaneshwa n'abisha banyu, muzatwarwa n'abanzi banyu. Nuko umurongo wa 20, amaboko y'inyanya zapfa ubusa kuko ubutaka bwanyu butazera imyaka yabwo, ibiti byo mu gihugu bitazera imbuto zabyo, kandi nimukomeza kunyuranya nanjye mukanga kunyumvira, nzongera kandi karindwi kubateza ibyago bihwanye n'ibyaha byanyu. Ibyo nibyo Imana yabwiye Abisirayeli, ariko icyo yashakaga Imana yari ikeneye no kugira ngo bayihindukirire, bayigarukire, bareka ibyaha byabo, bareka amafuti yabo, bumvira amategeko Imana yari yarabahaye, bayumvire nk'umuremyi wabo, bayumvire nk'uwabayoboraga. Ibyo byari kubazanira umugisha, ariko kutayumvira Imana yagombaga kunyuranya n'imigambi yabo ikanyuranya nabo. Irongera ibibabwira mu gutegeka kwa kabiri gice cya 7, umurongo wa 12, irabwira ngo niwumvira aya mateka ukayitondera ugakora ibyo agutegeka, bizatuma Uwiteka Imana yawe ikomeza kugusohoreza isezerano no kukugirira ibambere he basokuruza wanyu ko izakugirira, izagukunda, iguha umugisha, ikugwize, kandi imbuto zo mu nda yawe n'imyaka yo ku butaka bwawe n'imyaka y'impeke yawe na wino n'amavuta yerayo yawe no kororoka kw'inka zawe no kw'imikumbi yawe izabihera umugisha mu gihugu yarahe basokuruza wanyu ko azabaha, uzagira umugisha uruta uw'ayandi mahanga yose. Nuko
umurongo wa 15 Uwiteka azagukuraho indwara zose ntazaguteza nimwe muri za ndwara mbiza abanyegiputa uzi ahubwo azaziteza abakwanga bose bwo kumvira amategeko y'Imana kumvira iby'Imana yavuze kumvira amabwiriza y'Imana byagombaga gutuma abisire bagira ubuzima bwiza umugambi nanone w'ubutumwa bw'ivugurura n'ubugorozi nuko abantu bagomba kwigishwa uburyo bagomba kwitungira ubuzima bwiza bakagira amagara mazima kuko mu gihe umuntu afite ubuzima bwiza bituma anarushaho no gukorera Imana neza bituma anarushaho kubaha Imana bituma anarushaho mu by'ukuri gukora umurimo w'Imana neza kuko aba afite ubuzima bwiza nicyo gituma mu gitabo cy'urwambere rw'Abakorinto batubwira ngo ibi byandikiwe nubwo byandikiwe Abisirayeli ariko byandikiwe kugira ngo bitubere akabarore twebwe abasoro n'imperuka y'ibi na urwambere rw'Abakorinto igice cya 10 umurongo wa 11 ibyo byabereye kutubera kabarore kandi byandikiye kuduhugura twebwe abasoro n'imperuka y'ibi ubwo nicyo gituma ibyo bandikiwe ubwo natwe biba bitubwira kuko ijambo ry'Imana twese riratureba ari abatubanjirije ari natwe turiho uyu munsi mu gitabo cy'urwambere rw'Abakorinto igice cya 10:31 ho haratubwira ngo namwe iyo murya cyangwa munywa cyangwa mukora ikindi kintu cyose mujye mukorera byose guhimbaza Imana namwe iyo munywa cyangwa se murya cyangwa se mukora ikindi kintu cyose mujye mukorera byose guhimbaza Imana impamvu Bibiliya ibivuze itya no kugira ngo hatagira uwibeshya mukunywa ni ngombwa kugira ngo abantu banywe ariko banywe ibyo guhesha izina ry'Imana icyubahiro cyo ni kimwe icya kabiri mu kurya hari iby'Imana iba yaragennye yahaye umuntu agomba kurya utagomba kunyuranya nabyo nibindi byintu byose wakora ugira bikorera byose guhimbaza Imana ubwo nukubikora nukurya ariko ukabipima ku ijambo ry'Imana kuvuga mbe si ijambo ry'Imana ryemera kunywa ibi ngibi aha tuhave tubwiye abantu bakinywa inzoga kuko inzoga ntabwo zemewe n'ijambo ry'Imana abanywa itabi ntibishoboka ko wajya mu ijuru ukinywa itabi ntibishoboka ko wajya mu ijuru ukinywa inzoga oya ahubwo ni ukunywa ariko ugendereye guhesha izina ry'Imana icyubahiro ni ukurya ariko ugendereye guhesha izina ry'Imana icyubahiro icyo wakora cyose ku isomo turaribonye ngo namwe iyo murya cyangwa se munywa cyangwa se mukora ikindi kintu cyose mujye mukorera byose guhimbaza Imana ntabwo rero waba uri umusinzi wiyandarika maze ngo ugende mu by'ukuri wasinze ngo uvuge ngo ubwo urukubahisha izina ry'Imana ntibishoboka ntago byashoboka ahubwo ibyo dukora byose bibe ibyo guhesha izina ry'Imana icyubahiro nanone mu Batesalonike rwa mbere igice cya 5:23 ho haratubwira ijambo rikurikira urwa mbere rw'Abatesalonike igice ni cya 5:23 haranditse ngo Imana y'amahoro ibeze rwose Imana y'amahoro ibeze rwose kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri byose birarindwe bitazabaho umugayo ubwo umwami wacu Yesu Kristo azaza mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri birarindwe mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu inyigisho wigisha irarindwa itaza kuvangirwa cyangwa se utavanga mwibyawe umubiri wawe ugomba kurindwa kuko abantu benshi bajya bavuga bati mu by'ukuri ngo Imana ireba mu mutima ntabwo ireba ku mubiri oya nanone uvuze ko ireba mu mutima nibyo birananditse ariko ibiri mu mutima nibyo bigaragara inyuma ibiri mu mutima nibyo akanwa kavuga ibiri mu mutima bigaragara inyuma ntiwavuga ngo imbere uri muzima inyuma randuye ntibishoboka ahubwo ibiri imbere mu mutima nibyo bigaragara inyuma noneho inyigisho twigisha nanone imibiri yacu ndetse n'ubugingo bwacu birarindwe bitazabaho umugayo ubwo Yesu Kristo azagaruka aho indwara rero zituruka mu gitabo cya Isaya igice cya 5:5 ndetse na 6 hariho ijambo ritubwira ngo ni iki gitumye mushaka kugumya gukubitwa muzira gukabya ubugome umutwe wose urarwaye umutima wose urarabye uhereye mu bworo bw'ikirenge ukageza mu mutwe nta hazima
ahubwo ni ingoma n'imibyimba n'ibisebe binuka bitigeze gukandwa cyangwa gupfukwa, nta nubwo byabobejwe n'amavuta. Guhera mu bworo bw'ibirenge kugera mu musatsi n'ibisebe binuka n'ibisebe bitigeze gukandwa cyangwa se gupfukwa cyangwa se ngo bibobezwe n'amavuta. Noneho hariho amarembo menshi indwara zinjiriramo, hari indyikenye, hari umwanda, hari ingeso mbi, hari kurya ibyo umubiri utagenewe, hari kuvanga ibidakwiriye, kuvangwa amahoro make yo mu mutima, ubunebwe, umunaniro w'ikirenga, umururumba, akajagari mu mirire, ibiyobyabwenge n'ahandi henshi. Hari inzira nyinshi zatuma indwara zinjira mu mutima w'umuntu cyangwa se mu mubiri w'umuntu. Harimo umwanda, indyikenye, ingeso mbi, kurya ibyo umubiri utagenewe, kuvanga ibidakwiriye, kuvangwa, hari ibidakwiriye kuvangwa, iyo ubivanze ubwo umubiri uba uteye kurwara, amahoro make mu mutima. Bibiliya tubwira mu migani 17:22, aratubwira ngo umutima mwiza ni umutima unezerewe, ariko umutima ubabaye utera umuntu kunanuka, utera umuntu konda. Noneho amahoro make nayo yatuma indwara zigabiza umubiri w'umuntu. Umururumba nawo ni kimwe mu bintu rwose biteza uburwayi, akajagari mu mirire, ibiyobyabwenge, ibyo byose ni byo ntandaro y'indwara zikomeze kuyogoza imibiri yacu. Uburibwe n'umubabaro biboneka ahantu hose, kononekara kuruhu, gusaza imburagihe, indwara n'ubwenge buke byuzuye isi byamaze gutuma isi ihinduka nk'irwariro ry'ababembe ugeranije n'uko byagombaga kuba iyo yumvira amategeko mboneza mubando y'Imana hamwe na Imana yashyize mu mpagarike yacu. Burya abantu bituma ubona isi yuzuye indembe, abantu baramutse bamenye ko mu by'ukuri indyikenye, ibyo kurya bikenye cyangwa se ibyo kurya bituzuye, ubundi ibyo kurya bihora byigishwa yuko indyo yuzuye igizwe n'ibyubaka umubiri, ikagirwa n'ibirinda indwara, ikagirwa n'ibitera imbaraga. Ibyo ni ibyo kurya, iyo ndyo iruzuye. Uramutse uriye ibijumba gusa nubwo warya ugahaga igifu kikuzura, ntibyazakubuza kurwara bitewe n'uko wariye indyo ituzuye. Nicyo gituma rero nimba ari ukurya ibyubaka umubiri, ubwo birimo ibishyimbo, ibinyamisogwe, ibishyimbo, amashaza, ibyo bitazarantiye, ibyo byitwa ibinyamisogwe, birimo ibyo ibikunze kuvuga ko ari proteine nyinshi, ibyo nibyo bita ibyubaka umubiri. Hari ibirinda indwara n'imbuto ndetse n'imboga. Iyo tugeze ku mbuto n'imboga, tubwira abantu yuko imbuto n'imboga bigomba kuribwa uko byakabaye, nibyo byiza, bikiri mu butaraga bwabyo, bitarahura n'umuriro, kandi byarangiza bigakoreshwa mbere y'uko umuntu afungura. Ushaka ubuzima, ushaka kwitungira ubuzima bwiza, ukaba muzima, ukaba mutaraga, indwara ukazirukana mu mubiri wawe, urasabwa kurya ibirinda indwara n'imbuto ndetse n'imboga, ariko ukabikoresha mbere y'uko ufungura. Ndabisubiramo: iyo ushaka kwitungira amagara mazima, ukaba ushaka kwirukana indwara mu mubiri wawe, ukaba ushaka kwirukana indwara mu mibiri y'abana bawe, ukaba ushaka kwirukana indwara mu muryango wawe, inama ugomba guhabwa ni imwe gusa rukumbi, ni ugukoresha ibyo kurya bibisi. Bivuze gukoresha ibyo kurya bibisi ni ibihe? Ni ugukoresha imbuto. Imbuto murazize, ni imineke, na avoka, ni amapera, ni imyembe, ni mandarine, ni amaronji, ni amapapayi, ni inanasi. Izo nizo bita imbuto. Hanyuma ukazirya uko zakabaye, kandi ukazikoresha mbere yo kunywa igikoma cya mu gitondo cyangwa se mbere yo gufata ifunguro waba ugiye gufata rya ryose. Rigomba kubanza, ntabwo ari dessert. Abantu bitewe no kwigana bagiye bakoresha nabi uburyo Imana yari yarabigennye, maze bigatuma ibyo bafashe nubwo byari bifite umumaro ntibigire icyo bibamarira bitewe n'uko byamenyerewe gukoreshwa nabi. Kugira ngo ushake ubuzima, akoresha ibyo kurya kandi akabikoresha mbere kuko afata irindi funguro iryo ari ryo ryose. Icya kabiri, ubwo icya mbere ni imbuto, icya kabiri ni imboga. Yavuze imboga nibizwi ku izina rya salade. Ubwo wafata nimba ari karoti, nimba ari urunyanya, nimba ari
imboga zindi wabona za persili za ipinari za sereri ababwirwa gukoresha ipinari mbisi abantu kumva birabahangayikishije ariko reka tubabwire ko mu miti ikomeye cyane ivura amaso mu miti ikomeye ivura amaso karoti birazwi cyane ko rwose ari umuti w'amaso ariko ipinari iri imbere yayo icyo gituma kuyikoresha ari mbisi ugakamuraho indimu ukayikoresha ari mbisi ushobora no kuyivanga na ka karoti cyangwa se ukaba wakatiraho n'igitunguru ibyo byose byagufasha bikoreshwe rero ari bibisi ariko inama twongera kubabwira nuko iyo uri gukoresha nanone imbuto ndetse n'imboga ugomba kwirinda kubivanga kuko ntabwo imbuto n'imboga biribwa umwanya umwe ahubwo imbuto n'imboga zikoresheje mu gitondo mbere yo kunywa igikoma birakwiye ko mu gihe cyo kurya saa sita noneho ukoresha za mboga ibyo ni salade n'amashu ni karoti ni nyanya se imboga waba ufite hafi nawe ubona ko wakoresha nk'uko bizwi cyane ku izina rya salade ibyo rero byatuma indwara zihunga maze umuryango wawe ukamererwa neza abana bakamererwa neza bitewe nuko bari gukoresha neza ibyo kurya ubwo rero niyo yuzuyigizwe n'ibirinda indwara ikagirwa n'ibi byubaka umubiri ari byo bikomoka muri za proteine hakazamo n'ibyuba n'ibitera imbaraga nyine harimo ibyo binyameke binyamafufu se ibyo byose bigiye bikoreshwa neza abantu bakamenyera gukoresha indyo yuzuye aho waba uri hose mu buzima waba urimo bwose ndibwira ko umuntu agerageje yabona uburyo bwo kubona ari ibyo byubaka umubiri ari ibirinda indwara n'ibitera imbaraga kuko byigishwa cyane ababyeyi barabyigishwa muri mu bigombo nezamirire kugira ngo rero ibyo byabafasha byatuma indwara zigenda zigabanuka ariko ibyo kurya birinda indwara tubikoresha ari bibisi kandi bikoreshwa mbere yuko abantu bafungura no kwimenyereza kunywa amazi kuko amazi ni umuti ukomeye cyane abantu basuzugura amazi kuyateka maze ukajya uyanywa mu gitondo ukibyuka uyanywe yarakaze uyazi byarushaho kuba byiza cyane hanyuma abantu bakamenyera ko saa sita mbere yo gufungura nimba ariyo masaha wihaye yo gufungura nayo ukajya uyanywa ndetse na nimugoroba ubigenje gutyo minota 30 mbere yo kurya ukajya ubanza kunywa amazi makeya angana n'ikirahuri cyangwa se agakombe gatoya ibyo ukabimenyera ni uburyo bwo kwirukana indwara uko ukenera kwiyuhagira umubiri buri munsi koga inyuma ni nako nanone n'imbere mu mubiri ukeneye kugira ngo woge imyanda yo ibyo turya burya nubwo ari byo kurya ariko tujye twibuka ko ari imyanda harimo imyanda ni ibyo kurya bitunga umubiri ariko iyo umubiri umaze kwakira ibyo ugomba gukoresha ibisigaye byose tujya tubibona ko iyo tugiye ku musarani tubona ko ari umwanda kuko ni cyerekana ko umubiri burya uba wanduye kandi iyo bimaze gukoreshwa mu mubiri koko byamaze gukoreshwa mu mubiri bihinduka imyanda mu mubiri kugira ngo iyo myanda ivemo birakwiye ko dushyiramo amazi akanyobwa mu gitondo arakazuyazi uramutse yanyoye wakamurimo indimu mu gitondo ukaba wakongeramo n'ubuki ibiko biri mu gikombe cyangwa se mu kirahuri kimwe ukayamenyera rwose kuyakoresha mu gitondo ubuzima uburimo kubwishakira kandi kukuri no kubaha Imana no kumvira ibyo Imana yategetse ubwo uzagira ubuzima bwiza no gukorera Imana bizarushaho kugira iterambere bitewe nuko umubiri wazaba utekereza neza utarwaragurika udahora wiganyira udahora ucitse intege udahora ucogoye mu bwenge ahubwo ubwenge bwawe buhore ku gihe kandi butekereza neza bwibwira neza kandi buzahana agaciro iby'Imana kuko gutekereza mu mutwe urushye gutekereza mu mutwe harimo imyanda iri kuzenguruka mu maraso nabyo ntabwo waha agaciro iby'Imana buryo umuntu aha agaciro iby'Imana n'umuntu ufite ubuzima bwiza naho umuntu urwaragurika no guha agaciro iby'Imana no guhora yiganira ibyo byose bimuca intege noneho intandaro amarembo izi ndwara zinjiramo birakwiye ko tuyafunga tukongera tukayaziba tukayafunga hari indyo ikennye umwanda hari ingeso mbi imico mibi kutaba inyangamugayo kutavugisha ukuri ibyo byose kurya ibyo kurya umubiri utagenewe abantu bihaye kunywa ibiyobyabwenge urasanga amatabi hirya no hino urasanga bari kunywa inzoga zikarishye ibyo byose gukoresha ibyo bintu bimeze bityo byose ni intandaro kugira ngo indwara zinjire kuvanga ibidakwiriye kuvangwa amahoro make yo mu mutima
birakwiye ko abantu biha amahoro kuko turi ku isi yagezwemo n'icyaha hazamo ingaruka nyinshi z'ibyaha ubwo rero ntacyo wakora kugira ngo izo ngaruka zabayeho ziri ku isi ziveho ikikomeye cyane kinakwiriye no kwiha amahoro yo mu mutima kuvuga kuti nubwo ibyaha byaje nubwo hariho ingorane z'uko mu byukuri hari ingorane zituruka ku byaha byamaze kugera mu isi ariko Imana ishimwe ko yatanze umwana wayo ukindeje kugira ngo umwizera wese atarimbuka aho gahaga ubugingo waraho ariho ibyiringiro Yesu niwe wavuze muri Yohana 14 guhera ku murongo wa mbere yabwiye intumwa ati nimuhagarika imitima yanyu mwizera Imana nanjye munyizere mu rugo rwa data hari amazu menshi kibaye atarahari mba mbabwiye kuko ngiye kubategurira hanyu kandi ubwo ngiye kubategurira hanyu nzagaruka mbajyane wanjye kugira ngo ahondi namwe muzabiye iryo ni isezerano rikomeye cyane Yesu yasezeranije abamukunda kugira ngo ubwo azagaruka tujyane iwe kugira ngo ahari natwe tuzabashe kuhaboneka tuzabashe kuhaba tuzabashe kubana nawe noneho dukingire imibiri yacu tuyirinde amahoro make mu mutima tuyirinde ubunebwe birakwiye ko umuntu akoresha amaboko ye nta kwirirwa umuntu yicaye hamwe aryamye oya ibyo nabyo bikurura indwara umunaniro w'ikirenga turi mu kinyejana cya 21 kinyejana gikarishye gikomeye kuburyo abantu bakora ntibabone n'akanya na gato yo kuruhuka uwo munaniro w'ikirenga nawo uzaviramwe abantu burwayi ndetse kubakurikirana hirya no hino twumva hari abantu benshi bagiye bapfa bagapfurupfu rutunguranye ibyo byose bikomotse ku munaniro w'ikirenga ariko ibi byose burya nuko tamenya neza amategeko ajyananye n'iby'ubuzima uramutse uyamenye ukubaha Imana ugakoresha ibyiza Imana yagennye byo gufasha umubiri ibibuka byirinda uwo munaniro w'ikirenga nawo ntabwo wahitana abo urwitana uyu munsi hari umururumba n'akajagari mu mirire ndetse n'ibiyobyabwenge bikomeje gukora ibara biri kwangiriza cyane cyane mu rubyiruko niho bigera ugasanga bite n'ubwenge buke witewe no kutamenya ikimana ihamagarira abasore bigatuma abantu bishora mu biyobyabwenge ngibyo imogingi ibyo ibiyobyabwenge bindi tutazi n'amazina yabyo ibyo byose uragenda ukabona ko ngurwa urusaku mu mamodoka ibyo byose ni ibintu bigenda byangiriza ubwonko byangiriza ubwenge ibyo byose bikaba bigira uruhare runini mu gutuma abantu babura umutekano babura amahoro maze ubwenge bwamara kwangirika ubwonko bwamara kwangirika indwara nazo zikabona umwanya nicyo gituma uzasanga abantu barwara imitwe idakira abantu babuze amahoro bitewe n'uko abantu batazi kwitungira amagara mazima noneho birakeneye ko abantu bongera kumenya ko uburibwe n'umubabaro biri kuboneka ahantu hose kononekara ku ruhu gusaza imburagihe indwara n'ubwenge buke byuzuye isi byamaze gutuma ihinduka nk'iyi rwaro ry'ababembe ugeranyije n'uko yagombaga kuba iyo bumvira amategeko mbonezamubano y'Imana hari amategeko Imana yashyize mu isi abantu bagomba kumvira abana bakumvira ababyeyi babo abantu bakirinda kwica abantu bakirinda gusamba n'abantu bakirinda kwiba abantu bakirinda kubeshyera bagenzi babo abantu bakirinda kugirira ishyara abandi ayo mategeko niyo bita amategeko mbonezamubano maze wamara kugirana isano na mugenzi wawe kubaha ababyeyi kwirinda kwica gusambana no kwiba kwirinda kubeshyera abandi kandi ukirinda kugirira ishyari mugenzi wawe nimba ateye imbere Imana yamuhaye umugisha weri kumugirira ishyari kuko kumugirira ishyari ntacyo bimaze uri muri yangiriza ubwende uri muri yangiriza ubusa ni wowe uzapfa uzarwara igifu uzarwara umwijima uzarwara umutima ariko we ntacyo bizamukoraho nicyo gituma kwirirwa umugirira umuntu ishyari burya ni wowe uri kwiyangiriza ibyo byose rero ni amategeko mbonezamubano y'Imana hamwe na Imana yashyize mu mpagarike yacu ubwo kubana neza n'abandi no kongera gukoresha neza iby'Imana yaduhaye ibyo bizatuma tugira ubuzima bwiza kandi no kubaha Imana nabyo bizarushaho kugira iterambere guko gukomeza kwica amategeko umuntu yakomeje guharatura ibibi by'ingaruka yaturutse ku kwica amategeko yo muri Edeni nicyo gituma turi kubwirwa kongera kugaruka ku mategeko kuguha agaciro amategeko y'Imana maze abantu bakagarukira Imana bakongera bakiyunga n'Imana mu gusoza turagira ngo tumubwire imirire igwa neza umutima bite no guhangayika kuri muri iyi si
abantu bari kurwara imitima ukumva umuntu ngo apfuye gitunguro umutima wahagaze reka tubabwire ibyo kurya byafasha abantu bafite umutima yaba ikora nabi cyangwa se no kugira ngo umuntu abashe kwirinda yuko yarwara umutima hari utuntu bita tungurusumu hari igitunguru cyitwa onyo hari amavuta yerayo hari ingano hari amashaza hari amashu bita choufleur hari ibyo bita ibishayote cyangwa se bidodoka arababyita gutyo hari imbuto z'ubwoko bwose cyane cyane imineke n'amaronji ibyo byose ni ibyo kurya bigira akamaro mu gutera neza k'umutima bikagabanya umuvuduko urenze urugero no kongera imbaraga z'umutima utera buhoro harimo tungurusumu gusa ku babyeyi batwite cyangwa se abantu bakomeretse babuzwa kuyikoresha ahubwo bakoresha muri uwo mwanya bagakoresha onyo hari gukoresha amavuta yerayo arahenda nibyo ku bafite ubushobozi bwo kuyabona bayakoresha ariko n'abafite ubushobozi buke babona amashaza babona ibigori kubivanga ibigori n'amashaza ukabitekana ibyo bita impungure kuzitekana n'amashaza ni ibyo kurya byiza bikomeza umutima bifasha umutima hari ingano ushobora kuziteka cyangwa se ukaziryamo umutsima cyangwa se ukazinywa mu gikome cyangwa se ukazinika mu mazi amasaha 24 nyuma ukazivanamo ukazoza neza zatangira kuzana wa mumero ukagira zikoresha ibyo nibyo kurya byiza bifasha umutima ndetse kubafite ibazo bya diabete nabo kuzikoresha rwose zirabafasha cyane abagiye bazikoresha bazi umumaro wazo muzabegere abo muzumva baragiye basanga baragirwa izinama bakazikoresha byagiye bifasha harimo rero ya mavuta yerayo harimo igitunguru cya onyo harimo tungurusumu harimo amashaza harimo amashu bita choufleur harimo bishayote harimo imbuto z'ubwoko bwose nabwiye ngo imbuto zifasha umutima cyane n'imineke ndetse n'amaronji ibyo nibyo kurya rero bituma umutima utera neza kandi kunywa amazi ahagije litiri imwe n'igice ku munsi twabwiye ko anyobwa mu gitondo umuntu akibyuka cyane kuyakoresha ari akazi yazi ni byiza nakoreshwe mu gitondo ari akazi yazi ni byiza uramutse watetse mutwatsi dukunze kuvuga ku izina rya teyi cyangwa se twitwa romare cyangwa se tim ugakamuramo indimu ibyo byaba birushijeho kuba byiza utwo twatsi utatubonye ushobora no gukoresha amababi ya avoka 10 muri litiro ukayatekana maze mu gitondo ukanywa ayo mazi uramutse unyoye ayo mazi saa sita ukongera ukanywa nanone ayo mazi ikirahuri kimwe mbere yo gufungura iminota 30 na nimugoroba bikaba bityo uburu kwishakira ubuzima bwiza ibyo bigize akamenyero rero zajya kubona indwara ubone ziragenda zikendera mu muryango wawe bishobora kandi no gufasha abantu barwaye izindi ndwara z'ubundi buryo imyijima n'impyiko n'ibindi byose birasaba kugabanya umunyu ku bantu barwaye bafite ibibazo by'umutima umunyu mubisi wo nturibwa abawurya bo bamenye ko ari ukwikurira akaga uzarwara umutima uzarwara impyiko umunyu mubisi nturibwa n'uwo turya ugomba kugabanywa ukaba muke cyane kugabanya amavuta kandi abafite ibibazo by'imitima bagomba gukora siporo bakiruka bakagenda se kandi bagasabwa kugira amahoro yo mu mutima ukwishakira amahoro yo mu mutima ukiha amahoro nubwo ibibazo ari byinshi nubwo ingorana ari nyinshi nubwo ntabwo ku isi tuzigera mu by'ukuri tubaho nk'abari mu ijuru ahubwo ni ukwiha amahoro nk'uko Yesu yavuze ngo dore mbasigiye amahoro yanjye ndayabahaye ngo icyakora sintanga nk'uko abisi batanga amahoro Yesu yatanze nayo mu mutima mu isi tugire umubabaro ariko duhumure Yesu yaranesheje kandi ntiduhagarika imitima yacu ubwo twizera Imana na Yesu twizere ko ibyo yavuze ari ukuri kandi yaradusezeranije ngo azagaruka tujyaniwe kugira ngo ahari natwe tuzabeyo Imana y'amahoro ibahe kongera kwezwa n'ijambo ryayo kandi bahe kumvira ibyo Imana yategetse twumvira amabwiriza twumvira amategeko yose Imana yahaye umuntu arayo kubana n'abantu neza bagenzi bacu neza ari nayo nanone tugomba gukurikiza kubijyananye n'imibereho yacu amategeko yanditse mu mubiri wacu ugomba kurya ariko ukarya bikurikije uko Imana yabivuze ukarya ibigomba kuribwa hari abitaribwa ukanywa ibigomba kunyobwa hari ibitanyobwa
kandi mu mikorere yacu yose ugakora ibijyaniranye n'iby'Imana yategetse, ibyo nibyo bizaguhesha amahoro, bizaguhesha ubuzima bwiza, maze ube ku isi witeguye kuzatamba ubwami bwo mu ijuru. Imana mwese ibahe gukomeza guha agaciro ijambo ryayo, kandi bizabahesha ubugingo buhoraho. Reka rero tubahe umwanya kugira ngo mutange inyunganizi, bibazo se cyangwa se n'ibyifuzo byanyu. Telefone ni 1051, hanyuma ubutumwa bugufi ni 0786008692. Imana mwese ibahe umugisha. N'ubutumwa bufite imbaraga, nabonye yuko ubwo butumwa buzarangizanya imbaraga ikomeye kuruta ubwabaye mu 1844. Hashize iminsi itari myinshi nabonye bakuriye hamwe bavuga ibyo kugwa kw'Ababuloni, iremwa n'amoko n'amadini. Nabonye yuko ubwo butumwa buzarangizanya imbaraga ikomeye kuruta ubwabaye mu 1800. Halo? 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 Yego, ongerijwe, ongerijwe. Halo? Yego, turakumva, ongerijwe. Ngira ngo ugire inama no ku muntu urwara umutwe udakira. Urakoze cyane, turagerageza kubasubiza. Nabonye yuko ubwo butumwa buzarangizanya. Halo? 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 1844. Halo? Halo? Yego, ni nde urahagana he? Ni Zakariya, ndi ku Muhima. Yego. Kugira ngo mbese mudufashe kugira ngo umuntu amenye icyasubiza ubwonko kongera gukora neza no gutuma umubiri wongera gukora neza, muri izo mbuto mwavuze ikifite akamaro ni iki? Ubwo butumwa buzarangizanya imbaraga ikomeye kuruta ubwabaye mu 1844. Hello? Yego? Ndafite ikibazo. Ninde urahagana he? Ninde urahagana he? Urinde uri hehe? Ni Nyanza. Ehe, ikibazo cyane ni iki? Ni inyunganizi yawe? Umuntu urwaye nk'umutwe udakira ugahora umurya. Yego? Reka tugerageze kusubiza abamaze gutanga ibibazo. Uyu we yaravuze ati umutwe udakira, ngira ngo n'undi w'Inyanza niko avuze. Umutwe udakira, cya mbere ni ukubanza kumenya icyateye uwo mutwe udakira ni iki. Kuko umuntu ashobora kurwara umwijima, ashobora kurwara igifu agahorana umutwe uhora umurya. Ariko gukoresha bira tumaze kubabwira, kunywa amazi mu gitondo ukayanywa mbere yo gufungura, buri gihe cyose uko twabivuze, mu gitondo cy'ibyuka ukayanywa, saa sita mbere yo gufungura ukabanza ukayanywa, nimugoroba mbere yo kurya ukabanza ukayanywa, iminota 30 mbere yo gufungura ikirahuri kimwe kimwe, ariko aya mu gitondo ukanywa byibura igikombe cyuzuye. Ibyo byagufasha, kuko unamutse urwaye n'igifu byagufasha, urwaye umwijima ayo mazi yagufasha, urwaye umutima, indwara zose waba urwaye, amazi ni wo muti wa mbere wo kunganira, hanyuma ukareba impamvu itera uwo mutwe udakira, ukareba nimba urwaye igifu, ukareba n'urwaye umwijima, ukareba nimba urwaye izindi ndwara zatuma umutwe nyine ukurya. Ariko gukoresha ibyo no gukoresha zirambuto ndetse n'imboga mbere yo gufungura, ukabanza ukarya salade ya za mboga izo waba ufite iruhande rwa, nimba ari karoti, nimba ari inyanya, nimba ari udushu,
icyo waba ufite iruhande rwawe ukagikoresha byagufasha kandi byakugirira umumaro uzabikoreshe uzabona ko umusaruro uzaboneka kindi twababwira nuko abantu bagomba kwirinda kurya barangiza bagahita bajya kuryama ahubwo iyo umaze kurya ugomba kuryama byibura nyuma y'amasaha abiri umaze gufungura kandi abantu bakagerageza kurya kare nimugoroba kuko ubundi busanzwe isaha nyuma yo gufungura ni saa moya za nimugoroba ubwo rero barya saa ine saa tanu z'ijoro abo ngabo bari kwikurira uburwayi badashobora kuzakira bisaba kujya kare karyama nyuma y'amasaha abiri maze gufungura uyu uvuze ku muhima Zakariya ati imbuto zirambuto zose zagufasha ariko kongeraho n'ubuki kongeraho n'ibinyampeke ubwo nizangano buro ibyo byose byatuma ubwonko bwawe bwongera gusubira ku gihe unywa ari amazi ukarya na za mbuto zira zose buri bwoko bwose bwagufasha kandi ukarya n'ibinyampeke arimwo izo ngano n'uburo wabikoresha mu gikoma cyangwa se mu mitsima ibyo byagufasha uyu we wanditse ubutumwa bugufi ni Eric uri Musanze aratubwira ngo akamaro ka capsine capsine kubayizi ni nkururabyo ariko kubitabo dusoma bitubwira ko ari byo bita antibiotique à large spectre na antibiotique mu rwo rwo hejuru nkuko mujya mwumva za penicilline nkuko mwumva za oxytetracycline nkuko mwakumva izo bita za extansilin ni umuti ukomeye cyane ivura rero impyiko ivura nanone indwara zo mu buhumekero ibyo byose ni umuti wo kunganira abantu imana ibahe gukomeza guha agaciro ijambo ryayo kandi bahe gukomeza kuyiringira no gukomeza kubana nayo bizabaheshe kuzaragwa ubwami Imana yateguriye abayikunda turangije rero tubashimira kuba mwadukurikiranye mwese Imana ikomeze kubaha guha agaciro ijambo ry'Imana dusoza rero turiragiza Imana ariko tubwira abadutegera amatwi bakunda ikiganiro cyacu iyo bakamana nyakuri yuko mu cyumweru gitaha ikiganiro gitambuka kuwa gatanu w'isabato cyangwa se jeudi kizajya gitambuka kuwa kane w'isabato cyangwa se mercredi isaha ntihinduka ni saa moya ndabisubiramo kubakurikirana ikiganiro iyobokamana nyakuri bagikunda mu cyumweru gitaha ikiganiro cyatambukaga jeudi kuwa gatanu w'isabato kizajya gitambuka mercredi kuwa kane w'isabato isaha ni uguhera saa moya Imana ibarindire mu biganza byayo reka dusenye data wa twese udukunda uri mu ijuru turagushimye kuko uhagaze ku bugingo bwacu ukaba uturindije kandi ukaba wemeye ko ibyawe ikomeza kumvikana amatwi ya benshi dukomeje gusaba imbaraga y'umwuka wera kugira ngo irusheho gusobanura umuntu wese no guha agaciro ibyawe bizadeshe kuragwa ubwami waduteguriye tubisabye mu izina rya Yesu amen kugera kwiherezo abatarakomera ngo bakenyere kigabo n'ukuri y'isi igiye kubamira n'imihani bya mutumira umukiza dore ibyanditswe bigiye guhinyurwa Uwiteka avuga atyati nimuhagarare mu nzira murebe kandi mubaririze inzira za kera aho inzira nziza iri bariyo munyuramo niho muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu mbese urashaka kumenya ubutumwa bukwiranye n'igihe tugezemo ukeneye inama nziza zakuba ku muryango wawe waba wifuza kumenya inkomoko y'indwara uko wazirinda nuko wakwivura ukoresheje ibyaremwe ukeneye kuvugurura isano ufitanye n'Imana yawe kurikirana ikiganiro iyobokamana nyakuri gitambuka kuri radio ubuntu butangaje Amazing Grace kuwa gatanu w'isabato saa moya kugeza saa moya n'iminota 45 za nimugoroba ku isabato saa moya kugeza saa moya n'iminota 45 z'umugoroba wa mbere w'isabato dimanche saa sita z'amanywa no kuwa gatanu w'isabato saa cyenda za mu gitondo no ku isabato mu rukerera saa kumi n'igice ukeneye ibindi bisobanuro wahamagara kuri 07 83 27 83 35 cyangwa 07 28 83 67. Tubifurije imyumvire myiza mugira amahoro y'Imana.
Twera kwirengagiza.